Ni umutingito w'amazi manini cyane. Uterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye, cyane cyane imitingito yo mu mazi, underwater vibrations. Bishobora guterwa nanone n'iruka ry'ibirunga byo mu mazi, cyangwa guhanuka kwa ice cube mu nyanja, cyangwa se urutare runini rukaba rwahanuka rukikubita mu nyanja. Ibi iyo byabaye, amazi y'inyanja arashyuha akazamuka cyane, akaba yatera imiyaga ikomeye y'amazi. Iyi miyaga ikaba igira ingufu nyinshi cyane zishobora gusenya ibintu byinshi ku nkombe y'inyanja. Ubu uhise wibaza uko ibyo biza babyita. Byitwa tsunami. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri tsunami ihambaye yabayeho mu mateka y'isi. Iyi ni tsunami yibasiye cyane cyane ibihugu byo muri Aziya, kuko yaturutse mu nyanja y'Abahinde. Ni tsunami yabaye ku itariki ya 6 Ukuboza 2004. Iyi izwi cyane nka Indian Ocean Tsunami cyangwa se Boxing Day Tsunami. Dore ikintu gikomeye cyateye iyi tsunami rero. Iyi tsunami yatewe n'umutingito wo mu nyanja wari ufite ingufu zingana na magnitude kuva ku 9.1 kugera ku 9.3. Uyu mutingito wari uherereye hafi y'ikirwa cya Sumatra ho muri Indonesia. Uyu mutingito wateye iyi tsunami kandi ni uwa kabiri mu mitingito ihambaye yabayeho mu mateka y'isi. Muti gute none? Iyi tsunami yibasiriye ibihugu byinshi byo muri Aziya, harimo nka Indonesia, Sri Lanka, Ubuhinde, Thailand cyangwa se Thailand, Somalia ndetse n'ibirwa bya Maldives. Uyu mutingito kandi wagize ingaruka zihambaye, aho abarenga 230,000 bahatakarije ubuzima, abarenga miliyoni 2 bavuye mu ngo zabo, ndetse yangije n'ibikorwa remezo byinshi, aho agaciro k'ibyangiritse gahagurukira mu mamiliyari. Si ibyo gusa, kuko byanagize n'ingaruka ku bucuruzi mpuzamahanga, yaba muri Aziya hose ndetse no ku yindi migabane. Ariko kandi byanagize n'ingaruka ku bidukikije, nk'amashyamba yo ku nkombe amwe bita mangroves yararimbutse, n'ubuzima bwo mu mazi bwarangiritse cyane, kuko birumvikana mu gihe amazi yitereraga mu mujyi, yaba amafi ndetse n'ibindi binyabuzima byose byabaga birimo aho ngaho byarahatikiriye cyane. Ku zindi ngaruka harimo nk'uko ubutaka bwakorerwagaho ubuhinzi bwangiritse cyane, kubera amazi yo mu nyanja arimo umunyu yarabwangije birumvikana. Ingaruka byagize ku bukungu twavuga nko ku bukerarugendo bwo muri Thailand, Sri Lanka n'ahandi bwarahungabanye cyane, ba mukerarugendo bahise bahava. Abaturage batakaje akazi, cyane cyane abari batunzwe no kuroba, gucuruza cyangwa gutwara abantu ku mazi. Iyi tsunami kandi bivuga yuko hari umujyi yasenye burundu ikawushyira hasi wose. Umujyi washenywe cyane na tsunami yo muri 2004 witwa Banda Aceh. Uyu akaba ari umujyi uherereye mu burengerazuba bwa Indonesia, ndetse kuri cya kirwa cya Sumatra. Banda Aceh niwo mujyi wahuye n'ingaruka zikabije z'iyi tsunami kurusha ahandi hose iyi tsunami yaba yarageze. Bivugwa ko iyi tsunami yahageze mu minota mike cyane nyuma y'umutingito, ndetse amazi manini yaraje yirukana abantu, asenya inzu, asenya amashuri n'amavuriro, ndetse n'ibindi bikorwa remezo byose byo muri uwo mujyi. Iyi tsunami yahitanye abarenga 160,000 mu gace ka Banda Aceh, ndetse n'abandi benshi cyane barakomereka. Umujyi wasigaye nta buzima ufite ndetse umeze nabi cyane. Ndagushimiye wowe uzi ko wari unteze amatwi, kora subscribe kuri iyi channel, ufungure inzogera kugira ngo nitujya dushyiraho izindi videwo ujye uba uwa mbere mu kuzibona. Wibuke like, share na comment, ndetse wibuke ko buri gikorwa cyose ukoreye kuri iyi channel ari inkunga uba utanze. Mwakoze kubana nanjye.